Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje, muri kumwe nanjye Mame Ebenezer. Karibu dusenge. Zaburi ya 3 umurongo wa 4 kugera ku wa 5. Zaburi ya 3 umurongo wa 4 kugera ku wa 5. Haravuga ngo, ariko wowe Uwiteka uri ingabo inkingira, uri icyubahiro cyanjye, ni wowe ushyira hejuru umutwe wanjye. Ijwi ryanjye ritakira Uwiteka, nawe akansubiza ari ku musozi wera, we wera. Haleluya. Ariko Uwiteka uri ingabo inkingira. Haleluya. Shimwa Uwiteka, uradukingiye, ko ni ukuri. Uradukingiye imbere n'inyuma, uradukingiye ku manywa na nijoro, uradukingiye muri byose, uradukingiye. Haleluya. Mu bantu uradukingiye, iburyo n'ibumoso uradukingiye, hasi no hejuru uradukingiye. Uwiteka we uradukingiye, uradukingiye, ukingiye amagara yacu, uradukingiye uyu mwanya, uradukingiye. Niyo mpamvu ukwezi gushize duhumeka, uradukingiye ijoro ryose, uradukingiye tubyuka amahoro, uradukingiye utegereje kuri iki cyumweru, uradukingiye uduhaye ubuntu, uradukingiye uduhaye imbabazi, uradukingiye nawe mwami, nawe utunyujije mu ijisho, uradukingiye, uratugose, uradukingiye byari bije biduhiga ukitambika, uradukingiye indwara, uradukingiye utubereye urukingo, uradukingiye Yesu, uraturinze, uturinze mu buryo butandukanye, uradukingiye uduhaye amahoro. Haleluya. Uradukingiye, ukingiye imitima yacu, uradukingiye ngo tutagwa mu byaha, tutagwa mu moshya, uradukingiye mwami. Ariko Uwiteka uri ingabo inkingira, ngabo inkingira we, yewe ngabo inkingira, nshyize hejuru ijwi ryanjye ngo ngushime, yewe ngabo ikingira ibyanjye, nshyize ijwi ryanjye hejuru ngo nguhimbaze, yewe ngabo ikingira munota ku munota, nshyize hejuru ijwi ryanjye ngo nkwamamaze iki gitondo. Uwite ni wamamare, amamara mu kirere cyanjye ni wowe Mana, amamara ni wowe ukingira umuntu ibintu bikemera, amamara ni wowe ugira ubutware n'ubushobozi, amamara gitare cyanjye, amamara, amamara utanga amagara mazima, amamara ubohora ku ngoyi, amamara uvuga bigakunda, amamara mwami wowe udukingiye, uri icyubahiro cyanjye. Ni wowe cyubahiro cyanjye. Ijambo rye riravuga ngo ingororano z'umukiranutsi ni icyubahiro, ubukire n'ubugingo. Erega Uwite ni wowe ujya unyubahisha, ni wowe ujya unyubahisha muri iyi si, ni wowe ujya unyubahisha, ni wowe uvana ku cyambu ukubahisha umuntu, ni wowe uhindura amateka y'umuntu ukamwubahisha, ni wowe ukoresha umuntu ibikomeye ukamwubahisha, ni wowe umutwikiriza icyubahiro cyawe, mwami ukaduhishiramo mu mbabazi zawe, ukaduhishiramo, ni wowe utwubahisha mwami, aho twari dusuzuguriwe ni wowe utwubahishije uyu munsi, ni wowe utwubahishije mwami, ni wowe udukuyeho agasuzuguro ukatwubahisha, ni wowe udukuyeho ibyadusuzuguzaga ukatwubahisha, ni wowe utubohoye ku ngoyi z'igisuzuguriro ukatwubahisha mwami. Haleluya, haleluya. Icyubahiro cyanjye ni wowe, ni wowe kuba narakumenye. Haleluya. mbiboneyemo icyubahiro kuba narakumenye, ubu unyubahishirijemo. Haleluya. Umpinduriye ibihe, uhagaritse agasuzuguro k'abadayimoni, agasuzuguro k'isi, agasuzuguro k'ibihe bibi. Ayiwe, ni wowe cyubahiro cyanjye mwami, ni wowe, ni wowe, kuko ngufite ndubahwa, kuko ngufite ndubashywe, kuko nakumenye. Ni wowe nyiri cyubahiro, ni wowe ugira gutya natwe ukatwubahisha. Iyo wubahishije umuntu ntawaza kumusuzuguza, iyo wubahishije umuntu ntawaza kubihindura, iyo wubahishije umuntu biramenyekana. Wigeze kubikora kuri Yosefu, uramwubahisha, umugirira neza imbere ya mukawe Potifari, umugirira neza mwami, umugirira neza, umugirira neza,
niwe ujya wubahisha umuntu wubahishije Esiteri. Yo haleluya, imbere y'imbaga aratoranywa, uramwubahisha mwami. Natwe hari aho uri kugenda utwubahisha, natwe uku kwezi waratwubahishije. Haleluya, mu nzira zacu zose wagiye dusukaho ubuntu, ukatwubahisha ntidusere, ukatwubahisha ntitumware, ukareba akanzu ukaducishamo ngo tutamwara, ukareba icyanzu ukaducishamo ngo isi itatubona, ukareba ahantu tunyuza ngo ibyacu ayiwe ukaduhishiraho, ukatwubahishirizaho mu mbabazi zawe mwami. Gushyira hejuru umutwe wanjye Uwiteka we, niwe ushyira hejuru umutwe wanjye, niwe ushyira hejuru umutwe wanjye mwami, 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 niwe ushyira hejuru, ni wowe, ni wowe, ni wowe mwami. Ubuzima bwacu ukabukura hahandi hasi, isi yo yumva twaba hasi bakadukandagira, ibihe byumva twaba hasi bakadusiribanga, yewe abagome bumva twaba hasi, ariko Uwiteka uyongera gutya ukabiturutisha, ukatuzamura, ukatwicazanya n'ibikomangoma, ukazamura amazina yacu bikamenyekana. Haleluya, ko nawe akumenye. Haleluya, mwami twubahisha, ukatwubahisha mu isi bifatika, ukatwubahisha mu mwuka. Haleluya, amazina yacu yubahisha, abana bacu ukabubahisha, ibyacu ukabutwubahisha mwami, imbere y'abanzi bacu ukatwubahisha, ukadutegurira ameza, ujye utwubahisha mwami. Haleluya, umunsi uratwubahisha. Haleluya, asante papa, ndagushimiye. Ujye ushyira hejuru imitwe yacu mwami, aho twari turi hasi ukatuzura, aho twari dupfiriye ukatuzura, ibihanga byacu ukabyambura babivuze mwami Yesu, utukaba amahoro. Ni wowe ujye ushyira hejuru, ukadushyira hejuru y'ibyaduhagurukiye, ukadushyira hejuru y'ibyaduteye, ukadushyira hejuru y'abaduhagurukiye. Wowe ukabikora neza mu mutuzo no mu mutekano wawe, ukerekana imbaraga zawe, ukerekana gukomera kwawe kuri twe. Shima mwami, shima hejuru y'ibyatwica, ukabidushyira hejuru, hejuru y'ibyatunaniza, ukatwambika imbaraga tukabisumba, tukabinesha, tukabigenda hejuru, hejuru y'ibyadusubiza inyuma, imitwe yacu ukaduha kwema. Haleluya, niwo ukomeza, niwo ukomeza buri kimwe cyose muri twe Mana. Shima uyu mwanya, shima, ndakuramya, ndagusingiza, niwo ubikora, ndagushyira hejuru n'umukiza, ndagushyira hejuru na nyir'icyubahiro cyinshi. Ijwi ryanjye ritakira Uwiteka, Uwiteka we, ni henshi nagiye ngutakira muri uku kwezi, n'ibintu byinshi nagiye ngutakira mu mwami, ni henshi nagiye ngutabaza. Wagiye wumva gusenga muri ya masengesho yanjye nyine mpagaze, wagiye wumva gusenga muri ya masengesho yanjye nyine ndi muri gurupe, wagiye wumva gusenga kwa buri wese muri ya masengesho yacu turi mu nzu yawe, wagiye wumva gusenga kwacu muri ya masengesho yacu turyamye, wagiye wumva gusenga kwacu muri ya masengesho yacu tuzindutse mu cyakare muri gusenga mu gitondo, wagiye wumva gusenga kwacu muri ya masengesho yacu twihereranye nawe, wagiye wumva gusenga kwacu muri ya masengesho yacu tugenda mu muhanda, wagiye wumva gusenga kwacu muri ya masengesho yacu turi mu kazi, wagiye wumva gusenga ngo nta sengesho ry'umunyagararibaho, wagiye wumva ibyo tukubwira, wagiye wumva kuganira nawe mwami, natwe tukaza tukakubwira nk'icyo wite, tukagaruka nk'icyo wite, tukakubwira ngahangaho wite ibyo twavugiye imbere yawe. Wagiye wumva gusenga, ngijwi ryanjye ritakira Uwiteka, Uwiteka hahirwa abagutakira, twaragutakiye ugatwumva n'ushimwe, twaragutakiye. Shimwa mwami, ngo nawe aransubiza, ariko umusozi we wera. Haleluya, Mana isubiza, Uwiteka we urasubiza. Ibibazo byatubaho uruhuri, ariko ufite ibisubizo bya buri kimwe. Inzira zafungwa, ariko ufite inzira za buri kimwe ku buzima bwacu. Ibihe byaturangirana, ariko uri nyir'ibihe, ufite ibihe, ufite ibindi bihe, ufite ibindi bihe utwinjizamo, ufite ibindi bihe uduterekamo. Wumva gusenga, wumva gusenga, ibihe twarimo bigoye, wagiye wumva gusenga, aho twabonaga inzitizi wagiye wumva gusenga,
ubuzima bwacu ukaburokora, uraturokora utugirira neza mwami. Ndabigushimiye, ngusize hejuru wowe Mana, ngusize hejuru umwami wanjye, ngusize hejuru wite, ngusize hejuru igitare cyanjye, ngushyize hejuru wa munyamaboko, ngushyize hejuru wa munyamubasha. Haleluya, niwubahwe gitare cyanjye, singizwa izina ryawe ni ryiza, niwubahwe. Nejejwe no kugushima, nejejwe no kukuramya, ndakuramya singizwa, ndakuramya ndaguhimbaza, ndakuramya niwubahwe, ndakuramya niwamamare, ndakuramya uri mwiza, ndakuramya wumva gusenga. Igitondo wumve ko ngusingije, ndashyira hejuru izina ryawe yewe Yesu, ndashyira hejuru icyubahiro cyawe kuri uyu munsi. Mwuka wera w'Imana, ndashyira hejuru icyubahiro cyawe. Ni wowe ukora bikamenyekana. Muri iyi si tutagufite, nta wundi wadufasha, nta wundi wadusiporuta, nta wundi. Uwiteka we, nta wundi watwumva, nta wundi watureba, nta wundi waducira akanzu. Wagize neza mwami, akira ibisingizo byanjye iki gitondo, ndavuze ngo uri uwera. Akira ibisingizo byanjye iki gitondo, ndavuze ngo uri umukiza. Akira ibisingizo byanjye zisaha, wa munyembabazi we. Akira ibisingizo bivuye mu mutima wanjye bwina. Ndagusingiza, ndagushimira iki cyumweru waduhaye cyo kuramya. Ndagushimira amaraso ya Yesu, ndayashimira. Ubuntu bw'igorogota ndabushimiye. Imbabazi nagiriwe ndazishimiye. Ineza itarondoreka. Ihumure ryawe, ubuntu bwo kugendana natwe warakoze. Dushyize hejuru ibendera ry'amashimwe, shimwa Uwiteka ni wowe Mana, ugira neza bikamenyekana. Icyubahiro n'ikuzo bibi byawe. Haleluya, amena. Uwiteka ni mwiza kandi abereye mwiza bamutegereza bose. Utubereye mwiza Mana, utubereye mwiza Mana, utubereye mwiza Mana. Nta gihombo kukumenya, ahubwo dufitemo inyungu nyinshi. Haleluya, amena. Ndagushimiye papa. Amena. Reka mvuge ngo umunsi mwiza. Yesu akumvire gusenga kwawe, ibyo uvugira imbere y'Imana uramya Yesu, uramya umwuka wera, uramya ubutatu bwera. Uwiteka yumva gusenga. Munatakiye Uwiteka nawe aransubiza. Nabwiye Uwiteka nawe yumva gusenga kwacu. Turashima Imana yo idushyigikira hejuru imitwe yacu. Ibyadushyiraga hasi byari byinshi, ariko Uwiteka atugirira ubuntu. Ibyo bigutere kuvuza impundu, ibyo bigutere kugira icyo ubwiye Yesu umushimira. Shalom.